muhawe ikaze none kuri Bahati The Life TV. Uno wa mwanya mwiza mumenyereye tubageze ibiganiro bitandukanye. Kuba nanjye dufite ubumuntu. Gira nti iri ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza, ariko mbere ya byose banje guha ikaze no gusuza cyane abantu ukomeza kutwiyungaho mudukurikira, tunashima cyane by'umwihariko abantu mukomeza kudukorera share, mukora like, mukora subscribe kugira ngo Bahati The Life TV ikomeze gutera imbere. Imana ikomeze kubaha umugisha. Mbere ya byose kandi reka mbanze nkomeze abantu muri buno buzima bitarimo kugenda neza. Hari abarwayi indwara zananiranye zitumva imiti irigwa kwa muganga ariko badakira. Hari abantu bumva ubukene bubamereye nabi. Hari abantu bafite inshako zibamereye nabi, urugo rugenda nabi, abana babananira, abagore babananira, abagabo babananira. Abo bose ndagira ngo mukomere ntamvura idahita, kugira ngo yose kandi gahita. Ndetse kandi n'izuba ririvarire giragezaho rikarekeraho. Ibintu byose rero bigira igihe, kandi ibyo byose nibibaho ntuwumve yuko ari ibibazo bikomeye cyane, ahubwo wumve yuko ari ibintu bigira ngo bigukangure, ukanguke urushaho kugira imbaraga mu buzima busanzwe. Kandi ikibazo iyo kije ukabasha kugikemura neza, buriya ni intambwe uba uteye mu buzima. Ibyo rero ibibazo iyo bije ntukajye wumva ko ari nk'icitse amabere, ahubwo ujye umenya yuko ari ishuri no kwigamo, kandi igihe cyose ishuri rirangije unezezwa nuko uvuye mutsinzi. Ubwo rero nkagira ngo abantu muri kumwe turimo kuvuga ku byigisho byiza bifasha umuryango muri rusange. Uyu munsi Bahati The Life TV twari dushyiraho ibyigisho noneho bibiri mu cyumweru gusa, bibiri byonyine. Wa mbere cyangwa se lundi cyangwa monday, ndetse no kuwa gatanu ariyo friday cyangwa se vendredi. Mu badventiste ho bari umunsi wa nyuma w'icyumweru. Ubwo niho honyine twari dushyiraho ibyigisho. Kugeza igihe yindi minsi izongera kuboneka, umwanya ukaboneka, nuko tubategura ibyigisho buri munsi. Ubu rero nanoneho turakomeje ku byigisho. Ubushize twari twigishije icyigisho cyiza kivuga kuri gisenge, uburyo ifasha abagabo mu buryo bwo gutera akabariro bikagenda neza, ariko burya gisenge n'abagore bayikoresha ibasha kubafasha nabo bijyanye n'imyanya myibarukiro. Ariko by'umwihariko cyane cyane abagabo nibo ba mbere ibasha gufasha, by'umwihariko bari abantu bakunda kunywa n'ibiyoga byinshi, banywa ibiyobyabwenge, bagira ama-stress, banywa amadroge, ngo nibyo biyobyabwenge n'amatabi. Abantu bakunda gukoresha ibyo bintu, bakoresha gisenge igenda nibura igira ibintu igenda ikosoramo. Urumva none uyu nayikoresha atanywa n'ibyo aba afite none ubuzima bwiza. Ubu rero tugiye kureba ku kindi kintu noneho nacyo kigiye kunganira gisenge. Bivuze ngo ukoresha gisenge, gukoresha n'iki ngiki umva ufite ubuzima, mbese nakwita ngo ni nta makemwa mu bintu bimwe na bimwe. Reka noneho tuvuge ku kijyanye na sezame. Sezame ngira ngo abantu benshi bajya bayikunda kuyikoresha, harimo n'abatayizi. Ngira ngo uyu munsi muyimenye. Abantu benshi mujya mubona yuko bakunda kugura imigati, ugasanga ku tugati bagiye batomekaho utuntu dukeya, utuntu nk'utu ngutu tudusezame nyine n'utuntu dutoya dufite intuza ingano nini. Navuga ngo wenda hari tujya kungana nk'uburo, abazi uburo, cyangwa se ni munsi y'amasaka ho gatoya, ariko dufite n'ibara ry'umweru. N'utuntu twiza cyane nshishikariza buri muntu wese kugira ngo abashe kujya adukoresha. Numenye ubwiza bw'izi sezame yanjye, ndabizi neza ko ntabwo uzongera kujya uca ahantu bazicuruza utaguze. Sezame rero reka tuyirebe. Mu bihe b'ibinyejana bishize yakunze guhingwa cyane n'Abashinwa, Abanyegiputa, ubu ni Egypte, ndetse n'abo mu Buhinde bayikoreshaga. Ndetse no mu kinyejana cya 13 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo, Abanyegiputa, Abaegyptiens bo muri Egypte, Misiri,
bajyaga bayikoresha imigati. Urumva rero uyu munsi twebwe tuyibona nk'udushya cyane mu Rwanda mu kinyejana cya 13 mbere y'ituka rya Kristo. Muri Misiri bo babaga bayikoresha imigati kuko babaga bazi ko ari igihingwa gifite imbaraga kandi cy'umumaro. Reka dukomeze tureba ibintu biyigize nkuko twifashisha igitabo cya Guide des plantes médicinales cyanditswe na Dr George Pamplona Roger w'umunyamerika. Ese sezame igizwe n'iki? Sezame 52% by'izo mbuto na amavuta meza cyane akora umuti. Reka nyita ayo mavuta ko ari ikosora. Ese urambaza ngo arakosora iki? Turaza kwireba mu kanya. Sezame 20% ryayo ni proteine. Umubiri wacu ukeneye amaproteine. Ifite n'amavitamine ndetse n'imyunyungugu. Ibyo byose umubiri wacu urabikeneye kugira ngo turindwe indwara kandi turusheho kugira amagara mazima. Umubiri wacu uba wubakitse, ufite imbaraga, twirinda indwara kandi umubiri wacu ukomeye wubakitse neza. Sezame rero igiye kubidufasha mu bintu byinshi bitandukanye ndi buvuge mu kanya. Sezame ifite vitamine B1, B2 cyangwa se B1, B2 cyangwa se B1, B2. Ikagira by'umwihariko cyane vitamine E. Vitamine E cyangwa E vitamine ni vitamine ikora cyane ku myanya myibarukiro gabo ndetse na gore. Bivuze rero umugore n'umugabo bazikoresha sezame hari ikindi bafasha. Nababwiye ngo sezame ifite amavuta y'ikosora. Irakosora iki? Uvanga imyanya myibarukiro gabo cyangwa gore idakora neza cyangwa se ikora igakora nabi, ibasha gukosora ukagira ubuzima buzima. Sezame rero bisaba ngo uyikoreshe ibihe byinshi mu buzima bwawe. Ukuzi kunywa amazi, ukuzi kurya ibiryo nayo ikaba irimo, nibwo ikora umuti ukabibona kuko hari ikintu ikora. Ifite rero imyunyu itandukanye. Imyunyu ya calcium, imyunyu ya fer, phosphore, magnesium, manganese, chrome na cuivre ndetse na zinc. Iyo ni imyunyu. Ubuzima bwacu dukeneye imyunyu ngugu kuko n'amavitamine tuyakeneye n'imyunyu turayikeneye. Uriya mu minsi iri imbere tujye turebera hamwe ibintu bizajya biboneka muri ino myunyu cyangwa se n'izi vitamine kugira ngo turusheho kubaka umubiri wacu kwirinda n'indwara nyinshi zitandukanye. Ubwo rero tugiye kureba ubwiza n'ububi bwa sezame. Urambaza ngo sezame ninyirya iramfasha iki? Sezame nuyirya hari ibintu byinshi izagufasha. Ikintu cya mbere nyamukuru kuko navuze neza yuko sezame uyikoresha ifite vitamine E nyinshi ihagije. Ikintu cya mbere akosora imyanya yawe myibarukiro gabo ndetse gore. Mbese mu mabanga y'urugo umva utekanye umeze neza nta kibazo. Buriya abantu benshi iyo bavuze ngo biragenda nabi niba abantu uzabona mu gihe igikorwa cy'urukundo bagikora mu munota umwe ugasanga umwe abashe kuba nezerewe undi atanezerewe. Sorry, inkora nayo itangiye kuza kubera bino bihe turimo by'izuba. Iyo itangiye kuzangira abazo muri hangana gato. Ubwo no uvuga ngo sezame nuyikoresha izajya ituma imyanya yawe ikora mu buryo buri nomo, mu buryo busanzwe, buryo nyabwo. Twabonye n'ubushize Ginseng gukora nk'uko nguko. Bivuze gukoresha Ginseng ukoresha na sezame. Ukoresha duke mu buzima bwawe bwose. Ugenda ugira imibereho y'urugo yo mu gutera akariro imeze neza. Ntabwo uzajya wifuza kujya guca inyuma uwo mwashakanye ugiye gushaka abapfubuzi cyangwa se ngo ugiye gushaka ngo abandi bana ngo ibiki n'ibiki byose ngo bababereye ukuntu. Iyi sezame izajya ibasha gufasha uwo mudamu wawe cyangwa se uwo mugabo wawe musange mufite ubuzima bwiza. Icyo ni ikintu cya mbere nyamukuru sezame ibasha kugufasha. Ikindi kintu cya kabiri, sezame uyikoresha ibasha kumuvanamo ziriya cholesterol mbi. Cholesterol mvuga ni izo ngizo ziba zibya bivuta byipfundika mu maraso ugasanga birazibajya n'imitsi. Bivuze rero ngo ukoresha sezame ufite amaraso meza ayunguruye atarimo biriya cholesterol cyangwa biriya bivuta biba byatewe n'amavuta mabi umuntu aba yariye. Sezame rero urumva isohora imyanda mu maraso. None ikindi kintu gikurikiraho, sezame ku badamu iyongera amashereka.
umuntu ukoresha sezame ari umudamu agira amashereka meza haza umwana, kandi nanone utwite ibasha kumufasha ikagenda yunganira mu buzima bwe neza, ku buryo nanazanabyara imitsi iyobora amashereka izaba ikora neza, kubera ko sezame ifite ibintu byinshi iba yakosoye mu mubiri. Ikindi nanone itera imbaraga abantu bakora siporo, bakoresha siporo imbaraga nyinshi cyane bakora siporo, sezame nicyo kibasha kubafasha mugabona imbaraga. Ikindi gikurikiraho nanone, sezame irwanya indwara y'umutima, icyo twita arrêt cardiaque. Hari abantu bagira iyi ndwara y'umutima woye ko ukabona abantu barapfuye utazi ngo bayishwa n'iki, n'umutima bari barwaye batabizi sorry, kubera yuko imitsi yagiye iziba, imitsi iraziba kubera ibivuta byinshi biba birimo, none umuntu akaba umutima wahagarara. Bivuze rero ngo sezame ikoresha amaraso yipfunika mu mitsi ntabwo bishoboka, ahubwo amaraso atembera mu mitsi neza, iminini mitoya, icyo twita vene ndetse na artère mu gifaransa. Ubwo rero bivuze rero gukoresha sezame kenshi uzaba ufite amaraso atembera neza. Ikindi nanone, umunaniro ufatiye mu bwonko, sorry, abantu benshi b'abanyeshuri, ubwo nagira ngo muha agaciro abanyeshuri mwese, mujya mupfusha amafaranga musa mugura ibintu byinshi bidashinga, sezame mugomba kuba muyifite hafi aho ngaho. Ukoresha sezame ntunanirwa vuba, ni kimwe na ya G5 nababwiye. Sezame urayikoresha ugahora ufite umutwe wawe hatuje hameze neza, ugafata. Reka mbe nk'ubuhamya gatoya, ndi umunyeshuri, ubwo ibintu nakwenda gukoresha kenshi, kunywa G5 nkarekoresha na sezame, ntabwo nabaga mfite ubushobozi bwo kuba narya buri munsi, ariko nabaga mfite ka sezame kanjye. Ubwo n'utuyiko 3 mu gitondo n'utundi 3 saa sita. Nubwo naba ntariye nabaga mfite imbaraga higa umunsi wose, kuko nabaga ndi umukozi, nigaga ku manywa, nafite day program, higa mbese ku buryo ndi bufate nk'iminsi 2 cyangwa 3 ishoreranye. Noneho nkaba nagira gute, nkafata utungutu, nkava mu gitondo saa 2 nkagira saa 2 n'igice za nijoro nyicaye ntananiwe, kandi n'abariye bo bari gusinzira, nitwa ngo bariye ibiryo barasinzira, ko burya ni kenshi n'ibyo umuntu arya bigatuma nasinzira agacika intege mu buzima. Ariko nyene nabaga nari utungutu dukeye, nkahora mfite imbaraga nta kibazo mfite. Ibibazo nabaga mfite ntabwo byabaga ari uko ntariye, ibibazo byabaga ari ibindi, ariko byo kuvuga ngo ndi mu ishuri ngakurikira neza nta kibazo. Bivuze rero ngo umuntu wese ukoresha ubwonko, kandi nafataga vuba, abantu twiganye ubwo bamwe babasha kuba banabyibuka. Nari umuntu ukunda gufata vuba sinibagirwa. Bivuze rero ngo umuntu ukoresha ubwonko wese nk'umunyeshuri abasha gukoresha iki, sezame. Ubwo abandi bantu bakoresha imbaraga z'ubwonko n'abasirikare n'abapolisi n'abaganga n'abarimu, abandi n'abacyugo, ubwo nawe urabyumva. Abacuruzi nabo barananirwa burya cyane kubara buri kanya. Uvuga ngo iyi sezame yakoreshwa na buri muntu wese. None urumva ntabwo ari abangaba gusa, bakuru n'abana batoya basha kuyirya, kuko sezame ukuntu imeze, ibimeze nk'utuntu tw'utunyobwa dukaranzeho, ubasha kurya rero mu buryo butandukanye. Sezame rero hirya y'ibyo ngibyo, umuntu ufite mu bwonko stress, irakurinda stress, ituma utibagirwa vuba. Bamwe bagira indwara yo kwibagirwa, yaba ari mu kwiga cyangwa mu buzima busanzwe, ndetse no kudasinzira. Hari abantu bagira stress bigatuma batanasinzira, icyo twita insomnie mu gifaransa. Bivuze rero gukoresha sezame kenshi, iki kintu cyo kudasinzira ntabwo gishoboka. Ubwo rero bivuze ngo sezame ni umuti, ni ibiryo biryoshye cyane. Ubasha kuyirya uko nabivuga, ukayirya iri mbisi cyangwa se ikaranzeho gakeya. Wakoresha utuyiko 2 cyangwa 3 mu gitondo n'utundi saa 6. Igaburo rya mu gitondo rya saa 6, nijoro ntabwo sezame ikoreshwa. Niyo mpamvu rero nshuti yanjye uyifite hafi ubasha kuyiryaho. Ubwo n'utuyiko tuhe, ni utu tuyiko 2 cyangwa 3 dutoya, ntabwo ari ikiko kinini. Ni ukuvuga ngo ni ukudufata turiya nyine turiya tuyiko ukirira. Bakaryoshye nyine ntushobora kubyumva. Ntabwo mfite ubwoba yuko ushobora no kuyirya ukaba warya icupa ryose ukarimara, ariko kugira ngo ukore umuti ni ugufata gakeya. Tuyiko tungahe? 3 mu gitondo na saa 6, ubundi ikagukosora umubiri wawe wose. Ndumva ari ibyo ngibyo sezame twayivugaho.
ese hari ibindi bintu hari ibindi bintu wambwira twabasha kuvuga? Nyandikira muri comment. Niba hari ikindi kibazo ufite kuri Sezame utumvishe neza, nyandikira muri comment, ndetse na nimero ya telefone ndayishyiraho kugira ngo uze kumvugisha umbaze. Ubasha kuyibona mu maguriro menshi muri za Kigali, hirya no hino babicuruza, ariko noneho twebwe nyina y'Imuhanga ubasha kuyihabona. Ubwo urampamagara kuri telefone noneho nkubwire uburyo ki ushobora kubona iyo Sezame. Ibi video hari ikintu kubwiye, kora like, wibuke gukora subscribe niba uri mushyashya, ukore no ukazogera kugira ngo video zijye zikugeraho vuba kandi byihuse. Negiciro kwa namwe nakuba nanjye Dorothée Uwimpuhwe, naho utamuri video ikurikira. Bye bye.